Motor ikuzana imodoka z'icyitegererezo wowe ndetse n'abawe waba wifuza kugendera mu modoka y'inzozi zawe. Gana Motor bagufitiye imodoka nziza zikomeye kandi ku giciro gihendutse. Bakugezaho imodoka aho waba uri hose mu gihe icyo ari cyo cyose ndetse n'abawe. Motor uramutse udukeneye wadusanga kuri nomero zikurikira cyangwa se ukatwandikira ubutumwa bugufi. Motor ejo heza hazaza.
Wow. Murumva icyamamare twasuye uyu munsi. Wow, bro, uzi gucuranga? Asante cyane. Wenda bakubonye kuri kamera batakuzi. Izi ni studio za IKOMBEtv, tukaba twasuye icyamamare, sibyo? Icyamamare kabisa. Amakuru y'imisi? Ni amahoro. Umeze neza? Meze neza. Ese ubundi mu buzima ukunda iki? Jewe? Ibyo nkunda ni byinshi, ariko bivana naho kubiryose kubyo nkora. Ujye gunda no kumanyura? No kumanyura nako kurimo. Hari uwanga se kujya? Ntawanga kujya. Mu buzima busanzwe ureke imirire. Niko ukunda wumva kuba kidahari, uba wumva utameze neza? Bo, mu buzima busanzwe ndi kintu nkunda ni umuziki. Piano mba numva mu buzima niyo maze tuvuge nk'icyumweru niyenda ndi nko mu zindi gahunda ntabona piano numva nikumbuye muri nje. Kumva ndayikumbuye kuko ni nkaco kintu tekereza nshobora kuba nza nkombora cyane iyo ntakibonye. Birumvikana. Twatangiriye hagati, banza tubwire amazina kugira ngo wenda bakubona bwa mbere bakumenye. Witwa nde, urinde, mbese nibwo bwa mbere twakiriye kuri studio zacu IKOMBEtv, kandi dufite amakuru ko waturutse ahantu hatandukanye, wenda wagiye utembera kubera umuziki. Tubwira mu ncamake uriwe. Murakoze. Amazina nitwa Rukwiza Patrick, mvuka mu muryango w'abana 8, kaba umwana wa gatatu, tuye mu gihugu ca Uganda. Gira ngo nuko. Ubundi dufite amakuru ko wabaye muri Kenya. Yego. Kandi ukora ibintu by'umuziki. Ese ubundi kugira ngo umenye ibi byose umaze gukora byagutwaye iki? Kugira ngo menye ibi bimaze kugeraho, byantwaye umwanya. Byantwaye umwanya kuko nabihaye igihe, bifatira umwanya, bivamo uyu musaruro uri murabona. Yego. Wow. Ubundi hari depense byagusabye, wenda mvuge uburyo bwa finance, wenda amafaranga kuyatanga ahantu runaka ukabyiga, cyangwa ubundi n'impano mbese warareba gusa ukahita nabyita kubifata ukabikora? Urebye nta depense byantwara usibye gusa umwanya, kuko nico kintu mbara cyane. Umwanya wanje nyine mfata kavuga ngo tireka ngende nkore practice, nico kintu nshobora kuvuga niyenda byantwaye. Naho mu bundi mu busanzwe nta nubwo nari naja mu ishuri ryabyo ngo mbyigire, gusa no kuvuga ngo ni nk'amahirwe Imana yangiriye. Amahirwe Imana yangiriye, kuko urebye abenshi baza bagenda nyine bakabyiga, abagiriwe amahirwe bakabona ubwo bushobozi. Ariko njyewe nta mahirwe nagiriwe yo kuvuga ngo nje mu ishuri ryabyo, nubwo nyine hakiri igihe biri mu nzira ndimo ndabitekereza kuja kwiga, ariko ni nk'amahirwe nagiriwe n'Imana, mbona gusa Imana irangasaniye. Nta muntu ndinze guha amafaranga ngo anyigishe, mbona nyine ntangiye gutera intambwe mu bintu byo gucuranzi, bishiramo umwete wanje n'imbaraga zanje. Yego. Courage cyane, kandi umuziki nanje ugenda wakunda. Kandi gawe uri metre wacu. Uri metre. Jedo ubunyamakuru nk'ibisanzwe. N'umuziki ukora neza cyane. Utaje kunta hanze. Oya, suko gutahanze. Hanyuma umuziki bitewe n'igihe watangiriye, niki umaze kugezaho urumva kigaragara, haba mu nshuti, kunguka inshuti ndetse n'ibindi bitandukanye wenda tutazi, kawe person niki niye nyungu umaze kubigiramo? Umuziki umaze kumfasha muri byinshi, kuko ndatekereza ko
niyenda yo wari ukwari ukuvuga ngo si umuziki namwe ntuma mwaramenye namwe ntuma mwaramenye urumva nk'uburyo wari uvuze ikintu ca mbere nagize inshuti nungutse inshuti kandi buriya inshuti mu buzima ni ikintu c'ingenzi cyane nungutse inshuti nanje ubwanje hari ico nagiye ngeraho menya byinshi menya ibihugu menya abantu mbese no mu buzima busanzwe umuziki waramfashije kabisa. Urakoze cyane twibutsa abadukurikiye ku IKOMBEtv gukora subscribe ndetse muduha ibitekerezo byanyu muri comment ndetse munatanga like kugira ngo tumenye ibyo mudutekereza cyangwa se ibyo mukeneye bishasha tugomba kubazanira buri mwanya kuko duhari turahanga kugira ngo tuba entertaining ndetse tubigishe ndetse tubungure ibitekerezo bitandukanye ngawe ese ninde mu mucuranzi Brisk Bigisirimba ndetse wenda n'indi muziki isanzwe uko inspiring kawe person? Okay, njyewe ni ukuvuga ngo abacuranzi bose bigiraho ni ukuvuga ngo simvuga ngo uyu nguyu kubera ko abantu bagiye batandukana abacuranzi muri yemera bakamenya oya nta kwiyemera cyane no Bigisirimba urukundo bagenda biyemera utovuga ngo kanaka ngo wamwigiyeho oya ni ukuvuga ngo njyewe abacuranzi bose bigiraho kubera yuko hari igihe usanga umwe aza akantu mugenzi wiwe atakazi noneho rero njyewe uburyo nza mbigenza ngenda mfata hose niba ari akantu umucuranzi acuranze nkamwegera kaba no mubaza ati se aka kantu ubigenza gute nubwo yoba ari umuntu uri kwiga ariko nawe afite aho yagakuye ndamwegera nkamubaza ati se aka kantu ugakora gute wakamenya gute akakanyereka ni nako nagiye mbigenza mbona nanjye mfata umwanya mu rusengero bakampa umwanya nkaja kuri piano gacuranga nuko nabigenze. Okay. Muri aba bacuranzi ba mbere tuzi badutangira mu Bigisirimba ndetse na muyombaye nawe mu bantu ba mbere gasore nimba uzumwumva ese ni bande wemera ubundi ninde uvugera kuri piano kumva afite ari changwe muri abacuranzi bose changwe ibihari kuri buri wese changwe ibihari kubera yuko donc sinokubwira nkaba babeya bamusabwa bambangutse banzungu bariya bose sinokubwira ngo bacuranga ibintu bimwe ntabwo bacuranga bimwe uko mbangutse acuranga siko beya acuranga uko beya acuranga siko ntuza musabwa acuranga uko musabwa acuranga siko nzungu acuranga rero nje icyo nkora bose ndabemera gusa icyo nkora mba mfite target yanjye kuko sindeba ngo uyu nguyu simwitaho ngo ntabwo anzamura mu byo akora oya ndamwegera kubera ko mba mfite icyo mukeneyeho kugira ngo anyerekere ndetse n'abandi bacuranzi bandi batazwi nabo ndabegera bose kandi bose ndabemera kubera ko buri wese agiye agira ubuhanga bwe hanyuma niki wabwira abacuranzi biyemera cyangwa se bumva ko ageze kuri piano toha mugenzi wiwe cyangwa se aba yumva ko ari uwo garagara gusa niki wababwira nkawe person? Nkanje ku giti canje icyo nobwira nk'uwo mucuranzi niba nahari anyumva turahura nawe bene ngo oya ntawe ndahura nawe je gusa icyo nomubwira no guca bugufi kubera yuko ni nako ijambo ry'Imana riza rivuga bazavuga ngo uca bugufi Imana izamuzamura rero ukoze no kuri Bibiliya nzangura abacuranzi areka garukira uca bugufi nibyo byose uciye bugufi ibintu byose bigenda neza
yego yego wenda kubera icyatuzanye cyane nuko twereka impano yawe ijambo rya nyuma wenda ku bacuranzi bose rusange hanyuma udukubitereka rara salama turangiza ijambo rya nyuma ku bacuranzi bagenzi banje icyambere ndabakunda kandi ndabubaha kubera yuko uyu ni umurimo mwiza iyo nawe ukomeje ukawukora neza uragufasha mu buzima busanzwe uragufasha ukanakubeshaho rero mbahaye respect abacuranzi bose aho muri ndabubashe gusa icyo navuga tugenda duca bugufi dukundane dusabane ntabwo tukiri aho ngaho nibagiwe akantu ese ubundi watangiye ryari kwiga uvuga ati kanje kuri piano bwa mbere wenda byagutwaye n'igihe kingana gute kugira ngo bigereho wenda hari abantu baba bashaka kwiga bakibwira ko wenda babigeraho nko mu mezi cyangwa se mu minsi cyangwa se mu myaka bitewe n'ibitekerezo byabo niko bababwira bitewe na experience yawe njyewe kwiga gucuranga urumva nahereye mbese mvuge nk'umunsi natangiye ncuranga mu materaniro kugeza igihe wumva ko wabimenye udafite wenda kakoba ko kuja kuri piano sindabimenya sindabimenya ndacarimo nibi kandi mpanga uvuga ko bitewe aho ugeze wenyine bitewe naho ngeze donc njene urumva mu materaniro natangiye gucuranga 2018 2018 nibwo nari nsoje wa kane noneho pitanja mu bya piano ntangira nyine gucuranga natangiriye ahantu bita Mbarara mu rusengero bita Shelter naho ngaho niho natangiye gucurangira mu materaniro noneho bitewe n'umwete nari mbifitiye n'uburyo nabikundaga nkomeza ngenda nkora imyitozo ku giti cyanjye ngira n'inshuti z'abacuranzi kabegera bakanyerekera noneho ngenda niyigisha njenyine gahoro gahoro gusa usibye ko hariho bamwe bazagenda bakwerekera ariko atari ukuvuga ngo bafata umwanya wabo bakavuga ngo bakwigishe bakagenda bakwerekera bonje kugira ngo ngere muri iyi ntambwe ngezeho ni umwete nabishoyemo ni no kubikunda ariko ntabwo nari nicara ngo mzege ngo mfate umuntu mwishuri mubwira ngo nanyigishe cyabuza se ngo nje mu ishuri ryabyo ntabyo nari nakora ahubwo muri uyu muziki nk'abamwe bacanga ibisirimba nize mbogamizi ahanini muhura nazo ndetse n'umuziki usanzwe imbogamizi nizihe se please ndazi sinzi ko mpanzibura ku bacuranga ibisirimba gusa cyabuze oya bose please bose biterwa n'umuntu ariko nje nta mbogamizi mbese ibintu byose byari byoroshye ibintu byose byari byoroshye byose iyo utuje nta kibazo kiba kibirimo yego urakoze cyane tunagushimira kuba twitabye tubwira n'abadukurikiye gukora subscribe nanone ndetse muduha ibitekerezo byanyu muri comment kugira ngo bizaduheshe no kugera ku bindi biganiro by'ubutaha naho ubutaha ciao mwumva uyu mukunga w'uyu musore mubarikiwe sana.
imodoka z'icyitegererezo wowe ndetse n'abawe waba wifuza kugendera mu modoka y'inzozi zawe gana Woodlake Motor bagufitiye imodoka nziza zikomeye kandi ku giciro gihendutse bakugezaho imodoka aho waba uri hose mu gihe icyo ari cyo cyose ndetse n'abawe Woodlake Motor uramutse udukeneye wadusanga kuri nomero zikurikira cyangwa se ukatwandikira ubutumwa bugufi. Woodlake Motor ejo heza hazaza.